Niyo stade yonyine yakiraga imikino ikomeye, dore ko umwami Rudahigwa na Kamuzinzi ka Mugesera, umutware wo ku ngoma ya Musinga, bazaga kuharebera umupira. Musafiri Kabemba, umukambwe w'imyaka 99 wakinnye muri ekipe Standard, yatubwiye uko umwami yazaga kureba umupira. Umwami Rudahigwa kuza ahahoze ari vestiaire mu rwambariro, uhageze usanga ari amatongo. Ubwo twasuraga iyi stade, twahasanze abana bakinira ekipe Junior Academy Rwinkwavu ubwo bari barangije imyitozo, tuganira nabo ngo bababajwe n'uko ikibuga umwami yakiniyeho. Mu 2012, ubwo hatangiraga ishuri rya IBTC Film and Design School ryigisha gufata amashusho, gufotora no gukora filime, ntawatekerezaga ko byagera aha ngaha hose. Ubu abarisohotsemo bayoboye uruganda rw'amashusho aha mu Rwanda no muri East Africa. Ni abakozi b'amateleviziyo, ni ba rwiyemezamirimo, bafite n'ibindi byinshi bakora. Abangabo bose bigaga bicaye mu ishuri imbere ya mwarimu. Ubu noneho IBTC Film and Design School yabise ku rundi rwego, iri kwigisha benshi vuba kandi neza kurusha mbere. Impamvu ni uko ubu bakoresha ikoranabuhanga ryo kwigishiriza kuri internet, online. Murakaza neza ku rubuga rwa ibtc-elearning.com, cyangwa se ukanayibona unyuze ku rubuga rusanzwe rwa IBTC Film School. Ibyiza by'iyi porogaramu ni uko ihendutse kurushaho, ukigira aho uri hose ku isi kandi ukigira igihe cyose ushakiye. Kwiyandikisha nabwo unyura kuri ibtc-elearning. Duhamagare kuri 0788543002 na 0728543002. Umwihariko w'aya masomo ni uko noneho IBTC bari kwigisha ubukanishi bwa moto, ku buryo uyishwanyaguza ugashyira hariya ukongera ukayiteranya mu kanya nk'ako guhumbya, kandi byose biri online. Mu ntara y'Iburasirazuba, mu karere ka Kayonza, ku birometero 95 uvuye mu mujyi wa Kigali, ahari stade yubatswe bwa mbere mu Rwanda, iherereye mu murenge wa Rwinkwavu, akagari ka Nkondo. Iyi stade yubatswe mu 1946 ku bw'Ababiligi, bitewemo inkunga n'Umubirigi witwaga Dubois, ari we wari umuyobozi mukuru wa ekipe Standard, imwe muri ekipe zari Iburasirazuba kuri icyo gihe. Niyo stade yonyine yakiraga imikino ikomeye, dore ko umwami Rudahigwa na Kamuzinzi ka Mugesera, umutware wo ku ngoma ya Musinga, bazaga kuharebera umupira. Musafiri Kabemba, umukambwe w'imyaka 99 wakinnye muri ekipe Standard, yatubwiye uko umwami yazaga kureba umupira. Umwami Rudahigwa kuza aho ngaho tukubaka n'inzu ya akareba abantu bakiga inzu y'imyenda, tugashyiramo intebe bakicaramo. Yahawe ni umudage, urabona dore umurage rero ni uw'ishimbo. Abaturage bahaturiye bemeza ko iyi stade yari nziza ku buryo butangaje. Ikibuga bakiniragamo ubu gicamo amatungo, amagare n'amamoto. Mirambo Desire wavukiye Rwinkwavu, nubwo yari akiri muto, yadusangije ibyo yibuka uko iyi stade. Ese we, ba basore bawe babona akazi? Bakirangiza, umwe mukuru atukanshakira amafaranga ngacuruza ngaya, murumuna we ati njye nyihera make njye muri IBTC kwiga film making. Ubwo uzi ibyabaye? Nyagucuruza amafaranga, murumuna we wiyigiye umwuga, ubu ni uwo mukire, niwe utunze imiryango. Ngo uwo uzashobora hanze aha. IBTC Film School ni kwa Rubangura muri etaje ya 4 mu muryango 406. Wanahamagara 0788543002 bitihise ukajya ku rubuga w3.ibtcfilmschool.com. Yari imeze. Nitwa Mwirangwe Desire, navukiye hano Rwinkwavu, n'ubu ngubu nkaba ndi hano. Ubwo ni stade ebyiri ariko iyabanje ni iyi ngiyi. Ni ukuvuga ngo rero iyi ngiyi yubakwa yarubatswe irarangira, bajya kubaka n'iyo ngiyo y'i Butare nayo irarangira. Ubwo nibwo abazungu nyine bakoresheje ibishoboka byose barakorotira iki kibuga. Nshobora no kukwereka n'aho byari biri byose. Bashaka kurara bararara. Ese Dukari yaberaga aha ngaha. Hano hari twanyweraga icyayi hano kera, ariko batagomba gutobora ngo binjire hano, ariko kubera ko nyine ntawe ubyitaho ntagira gute, urabona ko kagonga hano kugira ngo urabona arushaho. Si ikibuga cy'umupira w'amaguru gusa, hari n'icya basket na volleyball. Ubu ni imirima ihingwamo n'abaturage. Mu 1994 muri Jenoside yakorewe Abatutsi nibwo iyi stade yaje gusenywa, amabati arasahurwa n'intebe zarimo n'ibindi. Umwaka w'2013 ushyira 2014 nibwo sosiyete izwiho ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro Wolfram yaje kuvugurura iyi stade. Nubwo ubonye imbere hasanwe mu gikari cya stade ahahoze ari vestiaire mu rwambariro, uhageze usanga ari amatongo. Ubwo twasuraga iyi stade twahasanze abana bakinira ekipe Junior Academy Rwinkwavu ubwo bari barangije imyitozo, tuganira nabo ngo bababajwe n'uko ikibuga umwami yakiniyeho kitakabaye gisa gutya. Charles, kapiteni wa Junior Academy ekipe, yatubwiye agahinda ke. Turifuza ko batuzanira kureba ikibuga, urabona ko cyashaje, ntabwo wamenya ko kigeze gukinirwaho umwanya mutari muto. Iyi stade ubu niho ikipe y'Akagera ibarizwa mu cyiciro cya kabiri yitoreza. Abaturage basaba ko cyakorwa kuko ari amateka yabo atagomba gupfa cyangwa ngo azimire. Ariko akaga kabaho rwose. Ubwo uzi wa muhungu wanyiciye amafoto uko ambwiye ngo rekamo amafaranga ngo twongere dukodeshe imyenda y'abageni ngo nawe yongera dufotore nkaho birimo kuba. Hanyuma se ubwo gitifu muramuhamagara nawe muri iyo kinamico? Si uko. Kandi ubundi nakubwiye ntibishinge IBTC rwose nibo bahanga mu gufotora ibirori. Sinzi niba uri kumva karite byikorewe n'abarimu babyigisha. IBTC uyu ni wa mwarimu usobanutse ku mashusho bigashimangirwa n'abo yareze bahagaze neza ku isoko ry'umurimo. IBTC byayiteye ishema, iti ibi byiza bikeneye akanyuzo, ituzanira IBTC Production. Ariko tekereza umutoza wo guhamiriza yigiriye mu mudiho, aho ntabwo ashakisha. Ushaka filime documentaire ikoze kinyamwuga, urifuza ubutumwa bwamamaza ibikorwa byawe bikaba kimenya bose, egera IBTC Production. Kimwe nawe ufite ibirori ibirori wifuza ko bitazibagirana, cyangwa uri umuhanzi ukeneye clip y'indirimbo. Nibavuga IBTC Production uzumva ifoto ikeye, ya yindi yivugira, iwabo wa graphic design na web design. Ibi byose kandi bigakorwa bitakugoye, mu giciro, mu kanya nk'ako guhumbya. IBTC Production ni i Kigali kwa Rubangura, muri etaje ya kane, mu muryango wa 406. Wanahamagara kuri 0788558094. Mu 2012, ubwo hatangiraga ishuri rya IBTC Film and Design School ryigisha gufata amashusho, gufotora no gukora filime, ntawatekerezaga ko byagera aha ngaha hose. Ubu abarisohotsemo bayoboye uruganda rw'amashusho aha mu Rwanda no muri East Africa, ni abakozi b'amateleviziyo, ni ba rwiyemezamirimo, bafite n'ibindi byinshi bakora. Abangabo bose bigaga bicaye mu ishuri imbere ya mwarimu. Ubu noneho IBTC Film and Design School yabise ku rundi rwego, iri kwigisha benshi vuba kandi neza kurusha mbere. Impamvu ni uko ubu bakoresha ikoranabuhanga ryo kwigishiriza kuri internet, online. Murakaza neza ku rubuga rwa ibtc-elearning.com, cyangwa se ukanayibona unyuze ku rubuga rusanzwe rwa IBTC Film School. Ibyiza by'iyi porogaramu ni uko ihendutse kurushaho, ukigira aho uri hose ku isi kandi ukigira igihe cyose ushakiye. Kwiyandikisha nabwo unyura kuri ibtc-elearning. Duhamagare kuri 0788543002 na 0728543002. Umwihariko w'aya masomo ni uko noneho IBTC bari kwigisha ubukanishi bwa moto, ku buryo uyishwanyaguza ugashyira hariya, ukongera ukayiteranya mu kanya nk'ako guhumbya, kandi byose biri online.